Ye baba we! Ubukene bwaramukurikiranaga. Yeah? Uri serious? Mwana, usigaye ubizi se mwa? Ntabwo iyo wabimenya. Ntabwo mu rugo ngo banguriye ikiziga dawe. Ngo sinkazere. Ahubwo se reka nkubwire, ibi ni ibiki urimo, umuntu w'umugabo? Ntabwo ubona ko ipine rya moto se? Umuntu atereta wa mukobwa arabonye atunga ikiziga, umuntu w'umugabo afite ubwanwa. Azanyanga. Ntacyo muzavugana. Mbaye nkubwiye rero. Dore ukuntu mu rugo bambwiye. Banguriye ngo ipine. Ngo bagahita bakurikizaho igurudumu. Ngo bahita bakurikizaho ngo n'inuze. Hajya cya kintu bakita cya moteri. Kiriya kiba gihagazemo munsi nyine. Ndakireba. Ehe, kiri. Bahita bangwa na kakandi bagira nka gutya ngo. None se ka nkubwire, nibabikugurira iryo pine ryarashaje, bazakura hehe ayandi? Oya nyine, akangaka no kuba nitoza. Ukuntu nyine nzaha ndi kwikata hano mu rugo nyine ndi Uri kwikata. kwikata? Nyine. Bakatisha umucungisha se ikintu gifite gasuritiro? None se nabigenza gute mwana? Nabigenza gute? Umuntu w'umugabo ntabwo yakagombye gucunga ikiziga. We nabikora gute nyine? Tegereza izabanze yuzure. Ah, mwana, ni mu myaka 5. Imyaka 5 ya hehe? Rwose yo. Aka kantu ni keza. Yo, nashyizeho n'ahantu gasurira. Ako kantu se karasura? Eh, kano nyine gata imyotsi kagenda kavuga ngo pyu pyu pyu. Sha, njye bwaragukurikiranya. Ahubwo reka nkubwire, reka. Nzabijugunya muri wese. Jugunya. Muri wese. Jugunya guhera uyu munsi. Eh, njye ndara hanze. Ariko sha. Wongere ushyire munsi y'igitanda. Ushyire munsi y'igitanda kugira ngo utazongera kubikora. Ahubwo kamwe gaparitse aha ngaha. Uganire. Ahubwo burya burya mwana burya. Shayi. Bari mwatangiye gukina, ubukene bwatangiye kumusiga. Twatangiye kwakosora. Umuntu w'umugabo acunga ikiziga ntabwo buzabura kumukurikirana. Wa mukobwa azanyemera pe. Azakwemera nuta. Azanyemera. Aho uraba utangiye kwa mukuru wawe. Oya. Aho se naguhibuka cya gihe? Imyaka iba ari myinshi. Cya gihe nyine cyari kumugutuma. Kubwira ngo ngo ni bizeye. Ibaze nawe amezi anyuzemo 6 yose. Ase mwana, ko warisigaye waranyanze shani, iwanyu musigaye mwarabase cya kimasa se nyine. Ukanyima n'ikinono. Ikimasa cya hehe wa muntu? Ni ka gahene nabwo nagacomoye umuturanyi. Reka reka. Ndagenda ndabanza ndakisasira mwana. Si. Ahubwo se reka dukomeze. Wowe nsanzwe uri gutunga ikiziga. Burya ntanakubeshye. Ikiziga ntabwo cyari icyanjye. Sister wanjye. Nyine nari risanze ari gucunga aha ngaha. Nyine nanjye nyine mpita nyine ngafata nyine nyabije mu nzu. Nvuga ati nanjye wabanza nkacungaho nyine nkareba ukuntu biba bimeze nyine ngacungaho. Ubu se wungutse? Ko ndwaye grippe. Harya grippe ni iki? Kurane si ubwo ngubwo. Ah, nibeshye. Ntabwo nyine nari mbizi ubwo we nibeshye. Inkorora. Nibwo nagiye kukubwira. Nawe buriya ubwenge bwasubira inyuma. Sigaye nkorora. Mu rugo bakavuga bagahita bangwa mu izina rya Yesu. Niba bambonamo kujya Satani. Uri Satani ubwo. Ubwo ndiwe. Ko baguhemukira. Satani numva ngasa nabi. Ubwo nawe uriwe. Ubwo kuki tugendana nawe uri mwene Satani? Impamvu tugendana njye nawe nari bwabimenye. Ahubwo reka guhera uyu munsi. Ka kantu ya miceri na bya biwota miliyoni. Ajya ngo ni mite. Ni watermelon. Niko babwiye. Ni watermelon. Yegere kabazi. None ntabwo bizi ubwo mu rugo rubazo ku mugoroba naruriye sha. Nta no kumbikira mwa. Urazi se narizi se kuri buri. Nta nibyo hano. Ariko sha niba ugenzwa n'inzara rero. Uzasubira kureba wa mukobwa ajyarese. Kamubwire. Hari undi noneho nahuye nawe cyagiye tumara gutandukana ndi kugenda nyine. Ariko nawe utereta abakobwa benshi. We ntabwo uzi ukuntu yari ameze. Yewe nawe yari yambaye ipantaro. Ariko ntabwo ufite ikintu cyitwa ikibuno. Ibaba we. Narumiwe. Ahubwo nyine. Uzi ukuntu ameze. Arabyemeye. Twebwe twaremwe mu mibyizi pe. Reka nkubwire buriya abantu nkamwe mugira impano nyinshi ahubwo kera. Ntabwo uzi ukuntu yandebaga. Wagira ngo sha yari yankunze kandi nifitiye amajerekani 2 ngiye kwivome. Ntabwo yaragukunze nyine. Reka reka. Wowe ugira rega n'amaraso yo gukundwa. Nzajye kumureba. Ahubwo wakagombye. Ariko uzi ukuntu ameze. Ahubwo reka tugende. Uzi ukuntu ameze. Afite ikintu cyiswe nyashi. Ariko bazita. Nyashira. Ni nyashi. Arazifite. Ahubwo mbwira. Reka tujye kumureba. Tujyayo se? Tugende. Tujye. Tugende. Kuri seri. Aho utajyana ikiziga. Kari moto yanjye. Aya. Nako ni ya mushiki wanjye, ni ya mushiki wanjye. Ngaruka tugende. Mureba. Tugende. None se mwana, apaye nkubaza ikibazo. Tuvuze ngo tugiye kujya kumureba, ahita amuriramo nyine na wa wundi tugahura. Oya, ndakwereka inzira turi bunyuremo. Mu bigunda. Ariko nuko nahaze rero kureka nkwereke. Nyine. Wawe niduhura. Nyine twarahuye, nyine twarahuye, ariko nari nsanzwe mubona turuka iwabo. Niduhura na wa wundi, reka nkubwire. Na wa wundi unagiye kureba. Wabona tugiye ku kazu kari aho. Ari amafaranga mfite. Ariko turamubeshya, tuvuga ati ehe, higira ahantu bagiye bakina umupira, tugiye gufana. Natubwira ngo tujyane se. Tujyane. Ariko ntabwo yabyemera, ahora asa neza, uretse ahora asa neza, ntabwo yabyemera, ntabwo yabyemera. Reka turi tugende. kumuseka. Reka tugende. Sawa. Ibintu ni- Reka kamubwire rero, kamanza njya gukinga nyine, njyane n'iyi moto, ndagusanga hariya hirya. Nanjye nsanga imbere, kangende Ngende. gake. Ntunga se. Oya, nta mugabo acunga ikiziga. Giterure. Gutya. Utyo. Kigaramika ariko uta. Gutya. Utyo. Sawa. Sawa. Bimeze bite se? Urakomeye? None se ejo bundi wari ugiye se? Kumva sinakuvugisha se, utanyihorera. Wari ugiye sharamu, nanjye kukubwira ibintu shaho nari nagukunze nyikunda. Cyane. Ni seri. Wabimbwira ute? Ko nyine nabonye uri kwirukanka, ndavuga ati wabona. Njyewe ntabwo byakunda. Kubera ko nyine nanjye nabonye afite amajerekani, ntabwo nyine afata neza nyine. N'ubundi njyewe ntabwo mbirimo. Iyo waba. Njye nawe kare. Kubera? Ntabwo byakunda. Ntabwo byakunda. Uzashakira ahandi. Kubera iki? Hari impamvu. Umugabo yimbwira nyine ngende nyine. Ntabwo nayikubwira ubu. Urambanda n'ubu. Gute se? Nyine se nyine ndi jyenyine, yego nyine nayo mbwira, yego nyine twari guhuza. Bibaho nyine mu buzima, ariko ntabwo byakunda, yakire gutya. Urankati natwe nyuma agatelefone dusiga nyine ngo bamuhe nimero nyine. Ariko se ibura niba Nyanza se ubundi wampaye utunimero nka ubundi? Ukayikoresha iki se? Twivuganira. Kandi Twivuganira nakubwiye ko bisanzwe. bidakunda. Twivuganira bisanzwe. Yandika: 079 44 57 931. Iriho. Iri. Iyo ngiyo niyo yanjye rero. Ubwo nyine urandangije nyine, urambonije nyine, kanigenge. Nyine bibaho. Ariko uzankunda, ariko nyine uzageraho umuntu. Nta n'ibinzamo nyine. Ufite umukunzi se? Umukunzi ndamufite. Asa nkanjye se? Oya. Wowe ntabwo ari neza. Baba, ubwo njye ndi mubi? Ah baba we, nyine nta kundi, ubwo ngubwo nyine nzajya nkomeza nkuvugishe. Ako kanimero kanjye nyine uzandike Herike. Njyewe nzandikeho gute? Uzandikeho Keremansi. Kiremansi, afite akazina keza, sibyo? Ntacyo bitwaye. Ngaho nyine, ngaho muhobera, bayi, ngusezera ntari sawa nyine. Sawa. Hajya wari kugenda gutya se? Eh. Nari bikomereza nanjye nyine, nari ngiye hariya ruguru, hari utuntu bari bantumye, nari. Arambona atereka umukobwa uzakoreye ntabwo rwose turi abantu. Umva, arambona, umva, ndabibwira mama.